God have mercy upon us. I don't want peace. I want problems always. Biratangiye kabyara rugo, ndakeka sinibeshye. Uwo nguwo uvuze bwa mbere ngo ntibiratangiye, ugende umubwire so. Papa wanjye yagufata akaguhindura inzobe, igikara, icyatsi kibisi, umutuku n'umuhondo mugufiya, kandi nabwo washaje. Twakomeza impamvu nari mbahagaritse rero. Garuka hano bumve impamvu baduhagaritse, ureke kwirukanka wa kigoryi. Sister, batatubwira. Mbo ikintu rero gitumye mbahagarika nkora kabyaro, uyu mwaka wose urangiye kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 12 wakoze? Ah, witonde, witonde. Njyewe umwaka narawukoresheje. Vuga nyine twumve, mbwira. Nyine narawukoresheje. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Iki nyine? Ibyo nakagombye kuba narawukozemo. Nyine nibyo ndi kukubaza, ibihe? Ibyo twakagombye kuba twagomba gukora mu mwaka ukarangira, nibyo twakoze. Nyine dukora bitandukanye, wowe nibihe wakoze? Ibyo wakoze nibyo nanjye nakoze. Gakorwa mu nda wakoze se urabizi kugira ngo umbwire ko nawe ari byo wakoze? Sister, rero njyewe ikintu nakoze muri uyu mwaka kiragira kiti. Utavuga se? Ntegereje ko wongera ukambaza. Ngambwira. Mbaza nyine nawe. Turashize. Ako karya wavuze ukagabanya umunwa. Nyine njyewe nkeneye ko uyu nguyu nawe ambaza. Reka mbwire sata, reka mbwire. Tuba tubi bitabasha gusubiza, arakubariza iki se? Niwe ko mwari mujyanye, niwe waguhagaritse aha ngaha. Jesus. Nyine ibyo kintu nakoze muri uyu mwaka ni danger. Icya mbere, nariye muvero 600 z'ibiryo, nasuriye papa ari kurya yicaye ku meza, natahanye indraya 810. Urimo satani. Urumva n'akazi. Ntabwo umutwe w'amazi ashyushye urakaze, ugasiya n'imishinga. Ubu ni umushinga. Nibagiwe akandi kantu muri uyu mwaka. Ahubwo nawe ungendere kure kuko abakobwa napanze ngomba kurya, nawe naza kugushyiramo, ungendere kure. Ariko umeze nk'ikigo ry'ibiti byawe. Reka mbwire satani. Kagenda shaka hamwe aho biratangiye. Wowe rata wakoze iki? Ndi kubaza, wowe wakoze iki? Icyo nakoze muri uyu mwaka rero ni iki ngiki. Icyo nakoze muri uyu mwaka, fasha nkwereke bo. Icyo nakoze muri uyu mwaka ni iki ngiki: nariye abagore batandatu, nariye abagore 1000, abana 900, abapapa babo, sorry, indya ibijumba tone 3 z'imodoka, indya ibishyimbo imitonore 5000 za muvero. Ikindi nariye ni igikira. Ikindi kintu nariye, kuri wa mugore utuye hano haruguru namwivye akamodokari nubwo kari gashaje. Bo undi muntu nivye, bo urareba kari akagabo kano haruguru gafite ibigega byinshi, nakivye ibigega bibiri. Bo amabuye tone 3 umugabo yari aje kumena agiye kubaka. Turashize. Ibyo byose narabitwaye. Bo, ikindi kintu natwaye, urareba kano kagabo kari kubaka etaje hano haruguru. God have Aha mercy. mwebwe muri uyu mwaka urangiye mwakoze iki? Mutuzibeho, ibyo ntabwo bibareba. Katonda wange. Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe.